Ikaze bakunzi ba televiziyo Murage twongeye kubaha ikaze inshuti zacu mukomeje kudukurikira muri benshi tubaje kubashimira abamaze gukora subscribe ndetse n'abagenda batanga ubutumwa bugufi bashima ibiganiro abandi batanga inama zitandukanye uyu munsi wa none rero turi kumwe n'umutumirwa wacu aho tugiye kuganira hejuru ubuzima bwiwe agiye kutuganiriza ubuhamya bwiwe musanzwe mu muzi mu bindi biganiro bitandukanye ariko uyu munsi wa none tugiye kuganira hejuru y'ubuhamya bwiwe bw'ibyo yahuye nabyo ndatekereza yuko ubuhamya buza gufasha abantu benshi benshi barabuzi baza amateka yiwe bazi ibyo yaciyemo ariko hari nabandi batabuzi rero turabararikira kubukurikirana kandi turizera neza ko nkuko ari umukozi w'Imana turizera ko n'ubuhamya bwiwe buzagira ico bukora ku bantu bose bazabwumva ndetse hari benshi baza kwisanga bameze nkuko yarameze ariko uyu munsi wa none akabasubizamo ibyiringiro reka atangira twibwira hanyuma tuze kuganira kuri mikro muri kumwe na uzero humuriza kubuhanga bw'ibyuma turi kumwe na Joshua mutumirwa wacu tuguha ikaze kuri televiziyo Umurage so bwa mbere uhageze murakoze kabisa imana ibahumugisha uyu munsi wanone twongeye kuza kuganira nawe ariko umaze igihe kingana gute hano mugiye guca America muri America mpamaze imyaka 8 imyaka 8 nzayenza mu kwezi kwa 12 tariki 10 nageze muri America 2010 mu kwezi kwa 12. Imyaka kore myinshi pastor. Turabaturage. Watangira wibwira abantu gukurikira. Nitwa Emmanuel Musinga Rupande ndi umukozi w'Imana muri Indianapolis. Niho nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya Grace Tabernacle Church. Iwanyu kwivuka ni. Iwacu ngende umunyamurenge, iwacu mvuka hano mu Bibogobogo. Mu mugi wacu cyangwa se village mvukamo hitwa muri Kabembwe. Niho nakuriye. Pastor kuva mu Kabembwe gushika muri America, kera wenda wazaga wumva America ni nk'ikintu cyagutangaje ukigera muri igihugu. Kuva iwacu muri Kabembwe gaca mu nzira nyinshi mu bihugu bitandukanye ugaca mu buzima bwinshi umuntu yagiye abona kugera hano muri America hari ibintu byinshi byo gutangaza bikurikiranye nibyo naho wavukiye naho wakuriye nibyo wabonye nibwo waciyemo nabonye ibintu byinshi byantangaje bya bitandukanye n'ibiwacu nabonye sino muri bibiliya yitwa ngo ni sherege mu kinyarwanda ni abantu benshi ntibazi basoma ngo sherege ntihamenye cyo cyo sherege ni sino niyo nico kintu cyambere nabonye kiranga singira bibiliya ziva ko tuzoyibana mu ijuru oya bura no kutabimenye ubundi ikibazo abantu bafite basoma imvugo imwe kandi nayo ifite amagambo yinkene kinyarwanda kirimo ubukene bw'amagambo ntibamenye ibyo ari byo rero iyo bavuze sherege bavuze sino iyo usomye mu cyongereza baravuga ngo bibiliya zikoresha sherege baravuga muri Yesaya n'igice cya mbere umurongo wa 18 haravuga ngo nubwo ibyaha byanyu bizatukura tukutuku ngo nzobeza muhinduke umweru nka sherege mu cyongereza hazavuga ngo nubwo ibyaha byanyu bizatukura tukutuku ngo nzobeza muhinduke nka sino biratangaje buri wese tumubajije ikintu gisha yabonye hano muri iki gihugu wenda ukivuga icanje sino kivuga ubunyira kuko abantu bose kacane ndeka nzo kivuga ubuta rero turakwakiriye kuri televiziyo Murage ntabwo ari ubwa mbere kuri televiziyo dusanzwe tugutumira ko duhi biganiro byange bikundwa n'abantu benshi kandi bagiye babikurikirana baduha ubutumwa ababirebye n'ibihumbi magana kandi bakunze ikiganiro duherutse gukorana rero uyu munsi wa none twaje kuganira hejuru y'ubuhamya bwawe benshi barabibonye benshi barabyumvishe yuko bigeze kugira igihe urarwara ugeze muri iki gihugu wo tubwira nihe ndwara warwaye uza kubona uko kw'Imana urakira ya ubuzima bwanje nacye mu bintu byinshi umugabo umwe yigeze kuvuga ngo ni igikanje gwa curupfu twaciye mu bintu byinshi byari kutwica ariko Imana yaraturinze kuba turiho na amahirwe y'Imana nagiye mbona ubuzima bugoye mba mu buzima bugoye butandukanye aho mbona urupfu rugatambuka ariko Imana yari ifite umugambi wo kuturinda ngeze muri igihugu narwaye kanseri na Imana irafasha ndayikira ubu nyine ndico bitanwa ni cancer free amen pas abantu benshi cyane mu bwoko bwacu bakunze guhisha uburwayi baba bafite akaba atashobora kubuvuga akaba yobubwira abantu be babugufi nikiwe kigutera gushira manga ukaba uvuga indwara warwaye ugakira
Maze kurwara mu byukuri nange sinese bitangaza cyane ngumbwira abantu bose ariko nabwiye abo twegeranye mbwira nabandi ndahamagara famiye mbwira nabaturanyi mbwira nabakozi b'Imana turasenga ikindi era gushira manga nuko nizere Imana nizera iraruta ibintu n'abantu n'indwara ntabwo notinya kubwira abantu inzi ko mfite Imana iruta abantu ntabwo notinya kubwira abantu inzi ko mfite Imana abongereza zavuga ngo awahila Imana ikiza inzi ko mfite Imana ikiza nambi Imana ikiza iri mu ruhande rwanje ntabwo babinteye kubwira abantu ko Imana izonkiza ntabwo binteye ntabwo nta nisoni bintera kubwira abantu ko Imana izonkiza kuko Imana nizeye inzi kufite imbaraga zishobora byose n'uyu mwanya turi hano kugira ngo tuvuge Imana ikiza reka dutangire mpuri yaha wafashwe gute indwara wayimenye gute kurwaye kanseri tubwire mpuri yaha uko warwaye uko wabyitwayemo uko wavuwe ndetse nuko wabashije gukira ya ni histoire ndende indwara y'umwaka wose ntabwo ari ikintu cyoroshe gusa no vuga ibintu bike nagiye mbona naciyemo ariko ni igitabo ni ibintu birebire no vuga nk'ibintu kuntu nafashwe nuko navuwe numva ari cyo cyane abantu nuko namenye kundwaye n'icyo cyane nobwira abantu nuko nakize nagazingira manjine kumva nk'ibigogwe noneho bya nkoza backstream icunga rikumwe bigaruka gatatu docteur arambira ngo iyo ntibibaho uwamwe nini ibigogwe bikagenda ntibigomba kugaruka namba bigarutse ufite indwara nizo ni symptoms zindi ndwara urwaye baje kumpima barambira mfite kanseri icyo gihe nari muri state ya Illinois hafi ya Chicago icyo gihe bafatamwo bambonamwe iyo ndwara ndimo ni mu kanja Indianapolis gutangira itorero nahise mbwira madame ko tugomba kwimuka sinamubwiye icyo ndwaye naramuhishe turaza dushika hano shitse hano nkomeza kurwara muri Indianapolis ja kwa muganga nabo barabibona noneho ntangira kwivuza namaze iminsi hafi amezi arenga 5 kugira batangira batarantera imiti bakiha bareba ukuntu bamenye uko ingana nuko yamfashe nahiri kugira ngo bantere imiti rero nja kujana madame kwa muganga bage kunkora icyo bita biopsy biopsy no gufata inyama hajya kanseri yafashe bakakura amaraso n'inyama bakazipima bakamenya uburemere bwayo cyangwa se ahi kugejeje bakongera bagafata igufwa n'umwonko bakareba yuko yagezemmo yakurenze babipimye ico gihe cyo nejanye madame baje kumubwira basanga kanseri yanjye muri stage ya gatatu igiye mu yakane ibigiye umubiri wose ugapfa ico gihe rero madame yagize ubwoba ntaje no muntu numvaga afite ubwoba ariko nizera Imana naramubaje ngo se umva gute aramwe usugiye gupfa ndamubwira ngo ya ndumva ntagiye gupfa wewe urumva gute ngo yagize ubwoba ndamubwira ngo humure hari amasezerano y'Imana dufite atarasohora mu gihe atarasohora ibisobanuro ariko tugifite umurimo wo gukora ikintu twavuye hamubaza ngo se dufite amafaranga ngahe kuri konta icyo gihe twari tumaze amezi nka 3 cyangwa 5 dutanga itorero ntabikoresha mu itorero twari dufite arambwira ngo dufite amadolari 3000 kuri konta ndibuka bya 3500 duhita tugenda duca kuri Kitari Center tugura ibyuma by'itorero 1200 hafi $1500 hafi gutya ngaho tugura ibyuma by'itorero turaza dutangira umuntu w'Imana ndamubwira ati kuko nta kindi kintu cyo kwirukana ingwara muri no rugo nuko gusa twiyegereza Imana nta kindi kuko kanseri yamaze abantu kandi natwe turi abantu gusa umuntu yishoboye numwe ni Imana data wa twese uri mu ijuru Imana y'abantu bose n'ibintu byose n'ingwara byose kuko niyitegeka ibintu byose icyo gihe nahisenza batangira kuntera imiti kuko bari bafite inzira zibiri ni ku kanseri ivugwa hari cyo bita ngo ni radiation ni kwitwika hakaba ni ikindi bita ngo ni chemotherapy ni kugutera imiti naraje bantobora ku mutima nagendanye imipira amezi hafi 8 imipira iva mu gituza ikaje mu mutima bakantera umuti mupira ugahita utonyanga mu mutima bayinteye amezi 6 ngira n'ande meza 2 yo kuyigumana batantera imiti kugira ngo barebe ukomeze umusatsi wose ugapfuka nkabura imbaraga nabaye mu buzima bugoye ndashobora gusobanurira undi muntu ariko nabonye kuboko kw'Imana hagataho kuvuze ngo bateraga mu mutima bivuze ko yari kansa yo mu maraso yahe oya nari mfite kansa yo kurushinga ni kumungwara nani yacu bayita mu mvugo yacu ya ariyo bita mu cyongereza e pancreas yari muri pancreas none mu rugo buzima ko hano tuzi buzima ukuntu bumeze wari kumwe na madama abana ari batoya
warukikora akazi namaze umwaka wose ndakora twaciye mu buzima abantu benshi nabaye mu nkambi nabaye mu Rwanda mu bukene nabaye mu muri Kenya ndi umunyeshuri ndi numurefije ndi umukene narahangayitse ariko cyo gihe nari umusiribateri nyuma naje gushaka ndahangayika ariko cyo gihe nafite imbaraga ndakora nari umpastori kandi ngakora muri restaurant ngeze hano nabaye mu buzima ntigeze mbaho mu buzima bwanje naraye ubusa muri America nabayeho ntunzwe n'ibiryo byo gusaba nabayeho ntunzwe n'amafaranga yo gukaba kugira ngo nishure inzu amakanisa yose yo muri Indianapolis atanga ibiryo icyo bita food pantry inzaho biba kuko nage baduhaga food tukagira abashitsi natwacu tukarya tukuko dufite abana babiri n'undi mwana twareraga turi abantu batanu mu nzu bakaduha amadolari hafi 500 tukayarya gashira tutaragera levent none iyi minsi indi sigaye tuka abana bakabura ico barya tukaje gufata ibiryo ku macaces twabaye mu buzima bugoye umugore akaba ari gukora noneho tukabura uburyo twishura inzu bagafatikanya n'umwana twareraga twabanaga ngo ni Lynn umunsi bananiye kwishura inzu tukaje ico bita muri America ngo ni fast cash ni rambere niko bazayita mu Rwanda ugafata amafaranga byara ugatanga pay check yawe bakareba kopi yayo noneho wahembwa ukishura nibwo buzima twabayemo twabaye mu buzima ubwo buzima twabayemo umwaka wose kuburyo ntari nziko urugo rwanje ruzongera kugira amahoro ndibuka umunsi umwe narabyutse nijoro ndasenga ngwira imana ngo mana ungarurira amahoro mu rugo rwanje kuko tware mu buzima bugoye none muri ubwo kurwara kwawe ibyo byose iyo miti yakurushaga imbaraga madamu ko yajaga ku kazi wasigaraga mu rugo wari fashaga mu bundi buzima busanzwe ntabwo nashoboraga kwifasha kuko byarangoraga no gufata nifite umwana w'amezi atanu noneho Lina kaje ku kazi umwana twabanaga ufite imyaka hafi 18 icyo gihe na madame baje ku kazi umwana nkananirwa no kumwegura haryamye nkananirwa gufungura no mazi aya mazi ya Nili kaba afite umwana w'imyaka 2 akaba ari wiyamfungurira hari abantu bigeze kuza basanga umwana amfungurira amazi bararira amata kabido kano kamaritira 3 nkananirwa kugaterura ba madamu yasiga atagafunguye kananirwa kugafungura agasanga neriwe tanwe yamata mu nzu nananirwa gufungura akabido kamata ngo nkureho umutemere kubera imbaraga z'imiti iriya miti kwivura kanseri barayigutera bayigutera ikakumara icyo bita immunity zose cyangwa se amantikoro ikayica none ikica mazima ikica narya yagwaye kanseri yose akavamo yamara kuvamo ugasigara uri week ntantege ufite noneho ukabura imbaraga ikakumara imbaraga kuburyo umwana w'amezi 5 yandyamaga kugituza nkanirwa kumuha mukura ngo mbe no mushira kuri mate iyo uvuze ko iyo miti wayikoresheje igihe nayikoresheje amezi 6 nibwo banteye iyo miti amezi 6 yose muki umuntu arwaye kanseri iyo miti yose nta ushobora gukora ikosa ryo ku mu buzima busanzwe abantu batinya imiti akaba ari ukunyo ikwepa cyangwa ntayikoreshe iyo utayikoresheje no haba hariho inzira zibiri iyo utayikoresheje uba witeguye gupfa cyangwa ukababwira bakayitwika kuyitwika nibyo bibabaza kuruta iyo miti kuko kuyitwika radiation baragutwika n'amashanyarazi bakayi n'ukuyotsa rero udahisemwo iyo chemotherapy ugomba kuja muri radiation radiation kandi ni yigoya cyane rero utabigiyemo ubuhisemo kumva ngo ahogira ngo mbaba ari mu buzima ngomba gupfa ngatahanwe none waje gukira nyuma mbere ntaravuga uko nakize hari kibazo kimwe mvuga ibintu bibiri twahuye nabyo bikomeye twari dufite imodoka zibiri ziragonga tubaho ngwaye madame arukora wenyine nta ni modoka dufite mu rugo ziragenda icya kabiri icyo gihe madamu yarafite inda y'umwana wa gatatu umwana w'umuhungu ngo baje kwa muganga basanga rwaye umutima ngo tuve kwa muganga madamu aje ku kazi ngo ashike gukora binamunanira kuko imodoka zari zarafuye yahabwaga ride cyangwa se lift n'abaturanyi bakamutwara ku kazi rero ashitse ku kazi binamunanira arampamagara haya arira cyane ngira gahinda numva birandenze arambwira ngo
ngo gukora byananiye unaniwe gukora gute turabaho gute arambwira ngo imana yampaye umugabo none arafuye imana yari impaye umwana w'umuhungu nawe bavuze ko azovuka afuye canga avuka adafite ubwenge none turacafite imana umwana warurwaye mutima umwana yarurwaye mutima ari munda umwana w'umuhungu none hakumva ko ngiye gupfa ariko azosigarana uyu mwana w'umuhungu uyu mwana w'umuhungu nawe ararwaye munda bavuga ko arwaye noneho uyumva ko nta ibyiringiro birashira ashike mukazanirwa gukora arampamagara saa 7 z'ijoro yaje namagura ahantu h'amasaha 2 agenda arira mu nzira araza arashika mu rugo ngo ashitse mu rugo asanga mfite agahinda ndashobora gusobanura undi mwana w'umuntu ndavuga ngo mana namba ndi umukozi wawe uyu bibazo biri muri uru rugo ugomba kubihakura ikindi bibazo dufite ntabwo twaje hano twari dufite amafamiye hirya no hino muri Amerika aho twagombye gutura nari nsize famiye yanje twabanaga famiye yabagaza famiye yandagije abantu tuvukana nzangu y'Indiana muri Indiana police gutangira church namaje gukorera imana ngahura n'ibi bibazo nkanga kubivamo kubera wewe ugomba gukora igitangaza mu rugo rwanje ikindi cyambere nakoze narasenze ndangije ndavuga ngo ntabwo nsengera uyu mwana uri mu ndurwaye ngo ntanga ubuzima ndafite ubuzima bibiri ravuga ngo mu butunzi bwiza have ibintu byiza ntabwo ntanga ubuzima ntabufite mbanza kubwira imana ngo urankiza numara umpa imbaraga zo gukiza uyu mwana uri mu madamu yarashitse mwicaza ku ntebe murambika ikiganza ndamusengera mvuga ko ndi muzima n'umwana ari muzima guhera uwo munsi twasibye iminsi nk'ibi cyangwa itatu mu gitondo duhaje kwa doktere baje kureba umu doktere ushinzwe imitima y'abana bari mu nda basanga umwana ni muzima umwana basanga ari muzima hahita ameza 2 baje kwa muganga basanga naje ndi muzima ndavuga ngo nukorera imana uzo uyizere reka nsobanurire ikintu turi mu kiganiro reka nsobanurire singiye kwigisha ndagira ngo usobanurire ibintu bigicana habaho ico bita mu cyongereza niho abavuga neza habaho believe na hope na faith habaho kwizera imana cyangwa se kuyoboka imana ariyo believe hakabaho no kwiringira imana hakabaho no kwizera imana iyo bavuga ngo abanabizera ntabwo bivuze ko bafite kwizera abanabemera hari kwemera imana ukabuyizi ku imana iriho yokiza abantu yokora kandi uyikurikiye hakabaho no kugira ibyiringiro yuko yo kugira icyo gukorera ariko kwizera kuri hejuru yo kumenya imana no kuyoboka imana no kwiringira imana Bibiliya zivuga mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 murongo wa mbere hazavuga ngo kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazabura kuba ni ukuvuga ngo believe plus hope etegar faith iko faith ni ukuvuga ngo kwizera imana le croire abemera imana ukongeraho abiringiye imana birareshe byose hamwe biteranyije bibyara kwizera dufite abakristo benshi bemera imana biringira imana ariko batizera imana niyo mpamvu kwizera n'ukurema ibitangaza kwizera n'ugufata ibitariho nk'ibiriho wibuke neza Aburahamu yagendanye n'imana ariko imana iramubwira ngo ubaye